kurwanya. Ntago tuzarimbuka, Yesu yararimbutse. Ntago tuzapfa urupfu rw'abanyabyaha kuko ubwo twari gupfa nirwo yapfuye. Nta nubwo uzaduhana kuko wamuhanye mu mwanya wacu. Izina ryawe nirishimwe. Turagushimiye ko turi ahangaha dufite icyangombwa cy'ijuru. Turagushimiye ko turi ahangaha mukunzi mwiza, tutabaza ngo mbese izina ryacu ryanditswemo. Twamenye ibyo Yesu yakoze. Umuririmbyi yari yavuze ngo habayeho umunsi mwiza, ngo wishimwe mu ijuru, ngo ubwo Yesu yitangaga ngo aze mu isi. Yagumije kuvuga ngo ibyaha byanjye byose yabyishyizeho, maze ngo arabimanukana bishyira mu mva, maze ngo amaze kuzuka mpuza nawe. Izina ry'Imana rihimbazwe. Isi ni ikikeneye, abantu bararushye, abantu ntago bazi uko kuri. Nyamara nk'uko umuririmbyi yaravuze, ijuru n'ubuntu ntago rikorerwa. Iyo umuntu arikoreye araribura, ahubwo akaribuka. Izina ryawe nirishimwe. Turagushimiye kuri umutunzi w'imbabazi, nubwo rihenda ariko waritangiye ubusa, nubwo ari igiciro. Ndetse umwanditsi yari yavuze ngo nta wagura kubera yuko rirahenze cyane. Niyo mpamvu kubera imbabazi ugira washatse kuritangira ubusa, bigasaba ngo umuntu abyemere, yemere ko ijuru ari ubuntu, yemere ko agakiza ari ubuntu, higasengerwa, nta nubwo gaheshwa no kwihana. Ntabwo umuntu yasubiza ibyo yangije ngo ijuru aribone, ahubwo ni ukwemera icyo Yesu yakoze. Turi hano rero tunejejwe n'umuvandimwe Imana ihaye kugira ngo imunyuze mu ibyawe. Turamushimiye mukunzi mwiza. Nanjye ntago muzi, ariko ari we wese umushimirwe, kuko niwe wohereje mu isi ngo akunge n'abanyabyaha. Turagushimiye. Yesu ageze mu rusengero yavuze yuko umwuka w'Uwiteka ngo uri kuri we, ngo yamusigiye kumenyesha imbohe ko zibohoka. Nyamara nubwo yasubiye ariko yaragarutse, kuko no mu kanya niwe uri buvuge, niwe uri vuga uburyo imbohe zikwiriye gutaha. Kandi abantu baraboshye mu buryo batazi, abantu baraboshye ku buryo batabizi. Niko umuririmbyi yavuze, yaravuze ngo yari ari kure y'Imana, ngo yaraboshywe ariko atazi uburyo yaboshywe. Nabyo ni ikibazo, kuba umuntu yabohwa ariko ntamenye ko abohwa. Kandi koko nibyo, umwana yavukira muri gereza akagira ngo nibwo buzima, bamubwira ngo arafunzwe ntabyumve kuko atazi ubuzima bwo hanze. Nyamara uwamukura muri gereza akamugeza hanze, nibwo yamenya ko nubwo yahavukiye ariko habaho abandi bantu baba hanze. Umuvandimwe uhaye kumenyesha izo mbohe zitabizi ko zaboshywe, ndamusengeye kugira ngo umukoreshe, kandi abo bantu watuzaniye nabo baboshye, abo ushaka kubohora babohore, kuko nta kindi cyaduteranije. Nubwo washimye ko mwene data tugana Imana n'umuvandimwe Chantal ko uyu munsi bari bubane, ariko washimye yuko bakoranye iteraniro nk'iri kugira ngo nabo bantu baboshywe batabizi batuzanire, kugira ngo bamenyeshwe uburyo umuntu yabohwa. Abamaze imyaka boshye, akagenda boshye, agashyingirwa boshye, agakora boshye, agahinga boshye, agacuruza, agatwara boshye, ariko nyamara ijambo ryawe ryari rije kubohora abo bantu. Rero ubwo tukiri aha ni ikigaragaza ko imbohe zigihari kandi zikeneye kubohorwa. Rero turagushimiye, umwuka w'Uwiteka agumye aganza aha hantu. Twirukanye Sekibi, bari watubwiye ngo tuzamubwire ngo agende, ngo azagenda nawe azumvira iryo tegeko. Uburyo bwose yanyuriramo kugira ngo abantu batumva, turamwamaganye, haba no muri abo bantu akoreramo, turamwamaganye, tumufashe mbiri kugira ngo ijambo ryawe rigire umwanya mu mitima yabo washatse. Urakoze cyane. Reka mpore, ariko umwuka w'Uwiteka agumye akore, kandi imitima y'abantu bari aha ngaha ugumye uyinyotesha ibyawe. Ni wowe ujya utanga iyo nyota. Nyamara umuntu yahagera ntayafite ariko akayigira, kuko Yesu yarahuye n'umusamariya atazi ko habaho amazi umuntu yanywa ntiyongere kugira inyota ukundi, ariko ari habimubwira burya ari kumutera inyota, kuko yaravuze ati mbese ko kubwo birashoboka ko umuntu yanywa amazi rimwe ntazongere kugaruka hano. Nyamara we yarazi yuko ari ukugenda umuntu akaguma agaruka. Rero iyo mitima ukeneye gukiza, tugushimiye ukuntu urayitera iyo nyota. Irahari, ndabyigushimiye.
uragumya rero kutugirira neza. Tugushimiye byose mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo mwami wacu. Hari uwageze akavuga ati nuko ngira imodoka yo ndahagira simba nahageze. Undi ati ni amaguru yanjye yanzanye. Ko bajya banavuga ko amaboko yawe ari abatunze. Ariko ntago amaboko y'umuntu yamutunga. Biri igivuga ngo Uwiteka ngo abubye igipfunsi cye ngo biri mu isi byose birataka. Ngo yakibumbura ngo abari mu isi bose bagahaga. Burya n'ubyo ugaburira abantu bose. No kuburaha no kubera we burya. Kuko ari n'undi wabishakaga ariko udahari. Ariko intego nyamukuru nkuko babivuze yatumye uraha ngaha. Ntutekereze ko ahari ari ukubera ko Chantal na Manuel bashakanye ko aricyo gituma uraha. Hari abandi babizi ko bashakanye baranabatumiye ariko ubundi bahari. Ahubwo umuntu uhari ahari kubera Imana ariko kugira ngo yumve inkuru nziza y'umukiro. Bayivuze turacyakomeza no kuyivuga. Impamvu tuyamamaza nuko tuzi ko abantu bayikeneye. Abantu bakeneye ijuru, niyo utabivugisha umunwa mu mutima urabizi ko urarikeneye. Urarikeneye, niyo mpamvu burya wagiye no mu idini ukajya kubatirizwamo burya n'ijuru washakaga. Nyamara umunsi bakubatijeho watashye ntaryo ujyanye. Barakubwira ati ubwo wawe mu Kristo tugushyize mu gitabo. Ariko igitabo bagushyizemo bari babivuze ntabwo ari icy'Imana ni ikidini. Niyo mpamvu abantu baraha bari mu bitabo bitandukanye. Nyamara barashaka kujya mu ijuru rimwe. Buri kumva ko ari mu kibazo. Niba bari mu gitabo cya ADPR, unaka mu cya Methodiste, unaka mu cya Anglikani, unaka mu cya Adventiste, unaka mu cya Yehova, ese abo bantu bazakirwa mu ijuru rimwe? Ikindi uko bingana niko n'imyizerere ingana. Kereka hari ijuru rya buri dini. Nano buri wese akazajya mu ijuru ry'idini rye. Ariko ijuru rihaba ni rimwe kandi ni ry'Imana. Ubwo ari ry'Imana rero. Imana ikaba ititwa Pentecote. Ubwo nawe wumva aho wagira ikibazo. Niba ijuru ari ry'Imana, Imana ikaba ititwa Methodiste, ubwo wareba hano uzajya ubwo harahari naho. Nashaka kuvuga ko ibyo abantu bizera nubwo ari byinshi, ariko ikigomba kwizerwa ni kimwe kugira ngo cinjize abantu mu ijuru rimwe. Ijuru rimwe ry'Imana kugira ngo urijyemo ugomba kuryinjizwamo nanone n'Imana. Kuko ni nyirari. Ubu no sendi yakinze hana akavuga ntagiye uwinjiramo ntawajyamo. Ntawakwinjiramo. Nanone ni ikibazo rero. Umuntu akubwiye ko nuva muri Pentecote utazaba ukibonye ijuru. Yabakubwiye ko ijuru ari rya Pentecote. Ariko ntabwo ari byo. Akavuga ati Pentecote nigutenga ikibashwe kizaba kibashwe no mu ijuru. Ariko si byo. Ntabwo ari byo kuko aba Pentecote so bazajya mu ijuru. Hazajya mu ijuru umuntu uri muri Kristo Yesu. Siko birivuga. Ngo kuko bari muri Kristo Yesu nta teka bazakirwa. Hararwansomera ngo bari muri Pentecote nta teka bazakirwa. Cyangwa na Methodiste nandi. Ahubwo uri muri Kristo Yesu ni utazakirwaho iteka. Byumvikana ngo imyizerere umuntu agomba kugira nishingiye kuri Kristo wenyine, atari Kristo guteranya n'idini ryawe. Kuko nuteranya n'idini bizagupfana ubusa. Bizabibaye ubusa. Birasaba rero ngo muve ku giti mujye ku muntu. Iby'idini ryo ryose mwegezeyo, nta muntu idini abantu bajya basubiriza rimwe bose ku idini nta muntu bizajyana mu ijuru. Ariko nanjye nkabaza uwo muntu ko ari ukuvuze ku idini ntawe rizajyanayo, wakabona iryo urimo ubwo uzajyayo. Urumva ko ari ikibazo kandi utabonera igisubizo. Ariko uyu munsi kirahari byo nshaka kuvuga. Uyu munsi igisubizo kirahari cy'uburyo wakwizera Kristo ukajya mu ijuru idini ritabigizemo uruhare. Igituma idini turigarukaho ni ukubera ko Yesu yaranivuze avuga ko ryatwaye urufunguzo rw'ubwami bwo mu ijuru, ngo ryo ubwaryo ntiryinjira n'abashaka kwinjirira babuze. Wakumva nkaho mvuze ibitumvikana, mvuze ko kuba umunyedini byakubuza kujya mu ijuru. Niyo nzira nyayo ahubwo ibuza umuntu kujya mu ijuru. Kubera kuko wibwira ko uri uw'Imana nyamara utari we. Imana yarabivuze iravuga ngo wibwira ko uri umutunzi ndetse kukize ngo utazi.
utazi ko uri umutindi wo kubabarirwa. Singurenganyije, Bibiliya ivuga ko utabizi. Ntabwo ngurenganya. Bibiliya ivuga ko utabizi, ntuzi ko uri umutindi wo kubabarirwa. Ariko byumvikana neza ko umuntu yizeye Kristo akamenya ibyo Yesu yakoze mu mwanya we, bitari amagambo, bitari mu ndirimbo, bitari ibyo yumviye mu idini n'ahandi hantu, ukamenya ibyo Kristo yagukoreye, birahagije ko bikwinjiza mu ijuru, idini ritabigizemo uruhare. Nanjye ntabigizemo uruhare, n'undi wese atabigizemo uruhare. Icyakora urwanjye ni ukubikubwira gusa, banabivuze. Ni ukugutangariza iyo nkuru, wayemera wayizeza umutima, nawe ukabona ubugingo buhoraho. Nibaza ko ari nayo mpamvu ibintu byagushizeho bitanga ngo urebe ko wazabona ijuru. Nibaza ko iyo umuntu atanga imisanzu yo kubaka urusengero nyirizina, sizi bimushishikaje, ahubwo aramubwira ati umva, nuzana umusanzu nawe Imana izakwibukiraho ikwinjize mu ijuru. Ariko si byo, ntabwo Imana yakwibukira ku mafaranga watanze, kubera ko si n'Imana wayahaye icyo cyumvi. Amafaranga yose watanze bakubwira ko ukorera Imana, warayahombye. Ntabwo ari Imana wayahaye, uwo wayahaye uramuzi, ingorane ntiyayagusubiza aho bimenyeye. Ariko emera uhombe, ariko wizere Yesu basi uzigire mu ijuru. Urengere nasigaye. Ibyo tuvuga ni ukuri, ntabwo ijuru rigurwa amafaranga, kuko ramutse rigurwa amafaranga abafite menshi bazarijyamo, abatagira ntibarijyemo. Nyamara Imana yashimye kuritanga ku buntu, kugira ngo umuntu wese n'utagira igiceri nawe aryinjiremo. Umuntu nakubwira ngo utange amafaranga uzabona ijuru, uzamubwire ngo urambeshye niwigendere. None niba barakubeshya iminsi, uyu munsi umenye ngo Yesu yavuze ko ari we nzira n'ukuri n'ubugingo, nta wajya kwa Data atamujyana. Ibyo birumvikana neza, nta n'urujijo kandi rurimo. Birasobanutse rero ko ariyo mpamvu Imana yashimye kuzaha, kugira ngo iyi nkuru igere mu matwi yawe. Ntabwo turi kuvugira ibi kugira ngo uze usengane natwe, no gusengana natwe ntibyaguha ijuru. Niyo waza tugaturarana ntibyari guha, kereka wizeye umenye inkuru nziza y'ibyo Kristo yakoze mu mwanya wawe. Si uko utanabizi, urabizi, ahubwo wabifashe nk'inkuru, ubizi nk'amakuru, ubizi nk'amagambo, ntubizi nk'igikorwa cyakozwe cy'impamo kuri wowe.